mbere uko yongera kwisubiramo iyi nkuru reka menishyiremo akaririmbo kugira ngo n'abandi bashaka kuyumva baze kuyumva Yohana Nyine ongera ukampe. Ungo ni hukampaye. Kubitaho. Oya, ntabwo ari ingiyi. Urukumbi tayi. Niyo yewe. Kuri kumperezi ya Monesco. Amf. No, Ubu none aha
yatangiye kuvugisha ramwe ngo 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 reka reka nguhamagara reka nguhamagara reka nguhamagara ahita ngupa none se uri general yego cyane kubaza umuntu wese wa Saint Deparance general emabre ko tugeze mu menyara wewe wa wewe wa ane wa wakwishishe mo kurangania no nge ngo fero urumva anje yo yo chege varanyi kuyemo kabisa turapfuye mana we iraguye usikwe mbwiye ngo mushaye ngo reka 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 ngo ngo hamagare niwe urumva amagaye ubiwarangukwa uraiza iri burane uhiswe imanu iraguye yo kanyagwa Harabone bikanjirwa byayo si Ngo mwizera mubonye. Ngiye kurya mugabo wa Yesu. Uri nyo nyo kwakura. Muhire. Sere funga mike yawe papa. Ariko mu ikuta duhaye dukonisha nyikushaka muhi urabona urumwe n'abafunza ariko ariko dusaburiza ntabwo ari abafunze gusa reka mwemuje mu basipika ne bien bi du voulu rwandé quitter en RDC quitter en RDC vous êtes enrichi avec les richesses de la RDC vous avez construit chez vous vous avez eu de l'argent tout ça quitter en RDC mumureke abanza avuge yamagambo y'abakongomana abanza shiri go ahead numwe FDLR man nta kibazo mumureke abanza avuge tumureke twe tumuretse seyimego vous le rwandais quitter en RDC vous êtes enrichi avec les trois T akwe mabre wa baruka bucecetse akabanza kavuga continue à parler monsieur Nterahamwe continue quitter en RDC vous êtes en RDC vous pillez la RDC OK on vous répond les mines quittez en RDC, ce n'est pas votre temps, ce n'est pas votre pays. Non. Allez-y, construisez chez vous. Quittez en RDC, quittez. Vous n'êtes pas des Congolais. Vous n'êtes pas des Congolais, quittez en RDC. Bamungwa aho ni hiri guhira kano kanje hiri guhira bolungwa na kongo iza ya binote banyama bino banyama nyama nayo bolungwa nyama na bino nyama na bino kozela drone kopeta na Kigali mato lingito silisa yo toko silisa bino mabre wana ni toko kende babiso Emabre wana ni nta. Reka mubwire, reka tuvugane gucyo nibyo. Reka tuvugane gucyo tumubwire ibyo ushaka nawe. Mureke nta. No. Wowe muba mumundekeye akabanza akavuga. Akavuga. Tumureke. Noneho yamara. Yes, mwari kumureka akabanza akavuga akaruha. Akareke kabisa. None mwebwe Emabre yana ni atumye mumanu. Ah, Emabre rame mukebana. Muhereza gakoni tena akavuga. Kanongere mwemfite ari hehe aragaruka. Kibazo yagi. Ntabwo ashobora kugaruka yari kudutuka yarangiza kagenda. Wowe ari kumureka nyine agakomeza. Yarangiza noneho twebwe tugahita tumubwira ngo wantera hamwe we manuka ngahita muti bishanga. Oya siko. Wewe ikimubabaza twari kumubwira yuko tuzagenda ariko tuzabanza tubice tubamareho nitumara kubamaraho tubone kugenda iwacu niko twari ntabwo twicana tujya twicana
Nakarunga gasa naho kaba inyuma ya nyiragongo ho gatoya. Okay, no, ndi kujya mbona buri wese ari kujya fungura mikoro akajya mu bye ibintu biri kuzamo akavuyo. Aimable komeza. Nasugiye he Aimable? Barari kuyitaba indi telefone. Kura mutinga ngo nagiye. Ntabwo nakunyutinze wakabyarawe. Uri kujya bitaba ku telefone. Nyamuragira. Ubugenda ugana mu ugana kuri sabye nyuke ijye mu Rwanda. Kandi ahindage rasiwe ntabwo ari kwisi ntabwo ari higigwa. Ishobora kurasirwa hariya kibumba ikagwa Nyamuragira kure niko bimeze kure amuntu arambabaje umumanuri iki kibazo Aimable ukunda gutongana nawe nawe menye ukunda polemike irwa neza neza Aimable ala oui. Yes, ibyo Aimable ari kuvuga nibyo nangwa se activiste ya iyo ndege irahanutse nanjye mvugishije umuntu arambwiye rwose irahanutse gusa narimo bajije Eliya iguhemo ntago aransubiza ariko niba ari muri iyo Eliya ya Nyamuragira nyine urumva ni hafi y'ikirunga cyane kubahamagarira umuntu ndi guhamagara umuturage ariko komeza mbe mfunze mikoro amagara abasirikare mani umuturage amagara abasirikare njyewe narimvuganye nawe n'umusirikare na niwe Aimable yarabajije kuko Aimable ndumva niwe undi nahaye naguhaye nimero ye uwo mugabo uri kuri profile yanjye yaratangiye kumvugisha arambwira ngo reka ngo yongere arangupe. Yes, I'm going to go to the hospital. Vule Rwanda Kongo cyaki pfukiraje ni ndango nivunda umwiga Vule Rwanda wa muhanya ko mama anukada oya ntago ngutse sorry ngo nayo numvishuje ntawe ariko ntacyo wambugane nanjye nandi kumva mugani wa muhira nandi kumva twamureka akavuga ibye noneho tukamusubiza usibye nta nibyo yari kuvuga vule Rwanda gusa na naho ubundi amakuru mashya muri iki gitondo tubyukanye nayo ni meza cyane pe tubyutse neza dusa n'inka zitashye zisanze icyayo pe erega twataramye bavani twataramye rwose tugomba kwirirwa neza pe umva
izagishiye zitashe inangamirwa zitashi wabo kubutaka bwa sogokuru niko basha ngaho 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 muzane muzane ibishirirwa byirya mbwa gira tuyirebe Ramon nashaka kumusubiza kabisa amabuni se pe umuti wabonetse mana umuti wabonetse cyane urumva ntimushidikanye cyangwa umugire ariko se iki gitangaza ngo twaga kuri space tukuvuga inkuru zidahiye uziko activist uziko yanteramwe ibandikira iryo micombero itangiye kujijisha ivuga ngo mata kihiriye za masisi yavuze siri hari oya micombero mu mureke mukanya nitwereka tumenye makuru ya mbere mukanya arabivuga pe asigaye umva wonya makuru yuko arayavuga muri kigi umva activiste ya arambwiye ngo iguye kibumba ariko nari mubwiye ngo niba hari n'amafoto hari baye ayanda arambwiye ngo ntago barayifotora nguye kibumba sinzi wenda ayo makuru ya kibumba na oya niyo ni area zimwe mane wibi ya ni area zegeranye birumvikana akwavuga ni na nange ariko mu cyangwa arambwe nawo akaba hitwa muhabura ibyo ndahitse nari problem imwe nago it's not an issue yes ikigenzi nuko yaguye aho yagwa hose igwe bayibotse umuti wabonetse mu vande mwe nicyari mutuzo umuti wabonetse neza cyane umuti araza wenda wabona yaguye muri brene uzaduye ariri kabisa ikigenzi nuko umuti wabonetse bari rucuruje nseka ngiye guhita kubitaho ikigenzi nuko yaguye hari kandi dushaka kandi umuti kwaba waboneye izindi zose bari buzane tuzifitiye imiti uya buri izindi zahahamutse ni iyihe yindi yo hahingutse amazuru ewe data we ko batagura nyinshi se ko nabo batari kurekura cyane ntibashake bazigure wafite icyenda natwe dufite amasasa ahagije ngaje nani dufite amasasa ni 90 ariko ajya ziba nta mupira turimo ego ko umwese abari nka batatu cyangwa bane oh ya buraha drone nta mupira ugira niba ari drone ntawe soko drone rero man se hashkatre ni drone bro cyose suko niyo biri mu mupira tumwe cyangwa babiri abagenda babiri yes yeah Okay. Oh, iziri mugende muryame, mugende muryame niko bigenze. Oje muryame. Cyangwa muserebure ibyo mushaka mukora ibyo ngibyo. None zugiye man. Ndumva kugumba hano ndikumva ndese ari utuntu turi kundya ryata kubera ibintu bibaye ndi kumurangana nka kubyina nk'ahantu aracyari mu gitondo ubyina wenyine se uri umusazi nuko arwaye byinira abanjye nyine ndabyina njyenyine nte nyine byinira activist mwese activist karame sha nuko ndwaye faransko yari kunyoreza ikintu kimwe Ni rwa celebrate ariko ndarwaye. Uzi ko iyi drone se H4 yakozwe n'abantuza? Ah, urarwaye ndese. Urabashimwe. Urarwaye abanyohereje ikintu kimwe kikirahi. Iyi drone yamaze kugera ku butaka drone CH4 yakozwe n'abashinwa namaze kubibona ndagira ngo mbabwire ko ni indege ifite ubushobozi buhambaye indege ihenda cyane yari imaze iminsi ituzengereza mu gihe kigera nko mu byumweru byinshi n'amezi ntare za sarambwe zikayadvansingana yazarangiza zikikwekinga mu myobo ariko bikananirana mu gatoya ariko zikanadvasinga tu
ari ku mu minota mike ya interese kuba zikubise hasi down ngo icyo dutegereje na amafoto kandi nitutanayabona na banyirazo ba kete muhamagarira kugira ngo zakupe ugara komeza hamagarira kandi mu borotsa nzamuburuko hejo noneho na banyirayo bayi koze ubungubu bari kurira yarika kubera ko bamaze kera guhomba ikindi mperuka gisegeti izi ndege ageze kodesha nibi ngiye arayiguze nibyo ntazi ariko mperuka ageze kodesha activiste cyangwa hari undi muntu turusha amakuru niba yaraziguze cyangwa niba yarazikodesheje ntawandusha amakuru ra ndi kumva ntaba yashaka no kubimenya ariko noneho reka tumenye n'igihomba nk'izi ntabwo uriya mugabo yakikura amafaranga angana gutyo ngaragura drone kubera ko uriya mugabo kubera ko umukazi yakoyera yazikodesheje niyo mpamvu bari abahungu b'abarume batatashye kubera ko nkaza sokoyi abarusiya bamukodesheje sokoyi zishaje kandi arazikodesha ntabwo yaziguze urumva none turashaka kumenya uru rugamba ukuntu ruhagaze ubu ngubu niba drone ibonetse ikaba irashwe akaba izo narindi nge mu bari baguze n'eshatu ubwo namwe muranyunganiye ngo baguze ingwe icyenda ko ngiye narinze eshatu pe jire mu wepo se nuwahe ko ntamuzi nduje bishanga hano ntabwo turi kujya tubazamura uva muhire nizishake zibe icumi icyangombwa nuko umuti wabonetse uyu jire mu wepo zirongera tugaruke se ntizenda kugaruka icyangombwa nuko umuti wabonetse uwo muti rata nkunda nizishake zibe ijana aho bagurira izo drone nibo baduhe natwe nibo baduha ayo masasi yo kuzihanura reka kwagira ngo uri panafricaniste uyu nguyu ni gasaba igasaba tuwagira muri pan africaniste neza ariko yaguye urumva fitijwe nk'ibyo se ndumiwe neza ahubwo wagira ngo nanjye nabanje kugira reka twumve jire ariko twumve jire mu wepo ahise yigendera jire mu wepo ntakagendera imwe oya wimutuka ubundi yehe atavuze ntibitangaza neza batutsi ntimujya mutandukana no gutukana mwa ndetse ngo rifaze niba mukagenze kumwe niko we batutsi uyise bravo muzamure numve yaba ariwe uyu yise bravo 5 babona ariwe oya ntago ariwe dufite nta bravo 5 waza ari pirate ntabwo ariwe mwana ntuzi umuntu yaza ntavuge yumvishe uko turi kuvuga ntavuge uyu witwa gari se ninde butrosi gari netiwaka tuguhaye ijambo netiwaka fata ijambo asanga ari egisipi netiwaka katavuga netiwaka ya kaniki fata ijambo aratuma tubura netiwaka yuka byara netiwaka ya kaniki wafata ijambo uko mbona ari kuri sabasaba ubwo ntavuga mike wanyere umwanya ko no kumva batari kuwufata reka mbe muvanyeho ngaho ifatira akanya atayigabana confirm murakoze cyane uko biri kose hari akantu nari nshaka kugira ngo mwiriwe se yose ni kimwe itewe naho buri wese